Tugiyekomeza rero dusoma igitabo cya Enoki. Ubushize twagari ku gice cya munani, ubwo ibi giant byari bitangiye kwirara mu bantu bibanywa amaraso binabarya, nuko birembeje abantu baraboroga, amarira yabo agera ku marembo y'ijuru. Turebe rero igice cya cyenda mu gitabo cya Enoki uko byagenze, igitabo cyakuwe muri Bibiliya. Tukaba tugiye kureba ibi giant birembeje abantu bamaze gutakira Imana uko byagenze. Twinjire mu gice cya cyenda. Nuko Mikael, Uriel, Rafael na Gabriel bareba bari mu ijuru, babona amaraso menshi ari kumeneka ku isi, kandi n'ibyaha no kwica amategeko byose biri gukorerwa ku isi. Barabwire na bati, isi yaremwe nta marira y'abana yiriho, none dore amarira yabo ari kugera ku marembo y'ijuru. Isi yaremwe nta marira yiriho, none dore amarira y'abari ku isi ari kugera ku marembo y'ijuru. None rero kuri mwebwe abera bo mu ijuru, imitima yanyu iratanga ikirego igira iti, mutugereze ikirego cyacu imbere y'ishobora byose. Babwira Uwiteka w'ibihe byose bati, Imana nyamana, umwami w'abami, Imana y'ibihe byose, intebe y'ubwiza bwawe ihagaze, ibisekuruza byose byo mu bihe byose, kandi izina ryawe ryera rifite icyubahiro kandi rihirwa ibihe byose. Bamareka bari kubwira Imana, waremye byose kandi ufite ububasha kuri byose, kandi ibintu byose byambaye ubusa birarangaye imbere yawe. Ubona byose, nta na kimwe gishobora kugucika. Ureba byose kandi nta kintu na kimwe gishobora kukwihisha. Barimo barabwira Imana ibiri kuba, ko ireba byose, amarira y'abantu bari kuboroga yageze ku marembo y'ijuru. Urabona ibyo Azazeli yakoze, yigishije gukiranirwa kose ku isi, kandi ahishura amabanga y'iteka yari yabitswe mu ijuru. Umumarayika Azazeli yahishuye amabanga yose y'ijuru, niko abamarayika bari kubwira Imana. Abantu bose baharanira kwiga ayo mabanga. Na Semjaza wahaye ububasha gutegeka bagenzi be, bagiye mu bakobwa b'abantu ku isi baryamana n'abagore barihumanya, banabahishurira ibyaha by'ubwoko bwose. Urumva basemujaza ibyo bigisha abantu kujya mu bagore byose abamarayika Mikael, Uriel, Rafael na Gabriel bari kubwira Imana, uko ububasha yabahaye babukoresha nabi birara mu bakobwa b'abantu babyarana ibi giant nabo. Turebe rero abagore b'abantu baryamanye nabo babyara ibihangange, isi yose yuzuye amaraso no gukiranirwa gukomeye. None dore roho z'abapfuye amarira yazo ari kugera ku marembo y'ijuru, kandi imiborongo yabo yazamutse, kandi bashobora guhagarara kubera gukiranirwa gukomeye kuri gukorerwa ku isi. Abo ni abamarayika bari kubwira Imana hari gukiranirwa, hari imiborongo, hari amarira y'abantu yose yageze mu ijuru aratakamba ati, Mana utabare, dutabare. Kandi uzi byose mbere y'uko biba, kandi ubona byose ibyo bintu bikakubabaza. Abamarayika bazi ko Imana ibabazwa n'iyo muntu yaremye atati inzira z'Imana akajya mu nzira ze z'uruyobe, none ibyago byamugwira bagatangira gutaka batakamba ngo Imana ibafashe. Ariko nutubwire icyo tugomba gukora kuri ibi bintu. Ni ukuvuga ngo Imana irabibona ikabyitegereza, abantu rimwe na rimwe bakagira ngo Imana ntireba, ariko Imana ibi bihore ko igihe cyayo yagennye cyo guhana muntu cyangwa se cyo gukiza muntu, ntabwo Imana ivuga iti uraboroze ndahita ngutabara. Ibyo ni navuze, yaba Imana yaduhanaga umunsi ku munsi ikurikije ibyaha dukora, nta n'uyu n'umwe wabirokoka. Urumva rero igice cya cyenda mu gitabo cya Enoki, ibyo tubonye, tumaze kubona ko abamarayika bafashe ibirego n'amarira y'abantu babijyana imbere y'Imana, ariko Imana nubwo ibona byose igenga byose ntiyababwiye icyo gukora, yarabaretse. Kuko Imana iguha amahitamo, wahitamo nabi ibikubaho n'ibyawe niko bimeze. Utaha rero tuzakomeza tureba igice cya cumi uko byagenze, ibi giant birembeje abantu, amarira yabo yageze imbere y'Imana, noneho turebe icyakurikiye.
Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.